muzingi bibiliya ni ku murongo wa 19 ndasoma a na b ayo haravuga ngo erega kugira neza kwawe ni kwinshi uko wabikiye abakubaha amen amen uyu ni wo murongo dusomye kugira ngo dutangirireho tuvuga ko muzukuri ufite bavandimwe kugira neza kw'Imana ni kwinshi kandi mu kigega cy'Imana cyangwa se mu bubiko bw'Imana hari neza yayo yabikiye abayubaha mu buryo ubumwe cyangwa se ubundi nubwira uwo ari we wese waba ufite ikibazo muri kino gitondo yuko mu bubiko bw'Imana haracyari ukugira neza kwinshi Imana ishobora guhundagaza ku uwo ari we wese akabasha gushima Imana mu binyuze mu mbaraga zayo nyuma y'ibibazo runaka hayanyuramo kuko mu bubiko bwayo hari ukugira neza kwinshi reka ndangize mvuga ngo uko kugira neza nawe kuzakugeraho amen ubuhamya bwacu reka uza kuvuga ko uza kuba ufite ibice bibiri ugenda wigira byenda ana be na se nkuko ubuhamya tuza kuja kuvuga uburyo twabonye kugira neza kw'Imana ku muryango wacu ni nabwo tuza kugaguheraho nyuma yaho ndaza kuvuga kandi makwe nk'abiri cyangwa atatu yuzo nagiye mbona ku giti cyanje personne mbona kugira neza kw'Imana hari indirimbo nkunda n'ubushize nayivuzeho iriya ndirimbo ivuga ngo mbwira amagambo ya Yesu umbwire n'ibyo yankoreye imirimo y'Imana ni amakuru meza umuntu iyo yasubiyemo bizo byongera kumuremera icyizere akumva kuko n'umusozi uri imbere ejo bishoboka kuko ushobora kuba amatara kuko bisanzwe abenshi muri twe twagiye tuvukira mu miryango y'abakristo habaye muri 1994 turabatizwa nyuma yo kubatizwa tuba barimo babana cyangwa se ba ekodime cyangwa se sende school ariko muzi ukuri nubwo muri icyo gihe twari tumaze kubatizwa 1994 ariko twasaga na kurya nyine umuntu avuze ngo gusa kuko twavukiye mu muryango w'abakristo ariko habaye mu mwaka w'2000 nza kugira umugisha kubatizwa mu mwuka muri icyo gihe ntangira kumva Imana uretse iyo ababyeyi bacu basengaga ntangira kumva Imana gusabana n'Imana ntangira kumva umuyoboro w'umwuka wera w'Imana muri icyo gihe nyuma y'igihe kitari kirekire cyane ko mu myaka igera nko kuri 2 icyo gihe nari mfite abana babiri nza kugira ikibazo umudamu ararwara n'abo bana bombi bararwara barwara igihe kitari kigufi cyane ariko kandi barwara indwara zisa n'iz'amayobera muri icyo gihe urumva kuko cyari mu gihe cyiza kuri nje kuko numvaga imbaraga z'amasengesho kuko hari icyo zishobora gukora kandi muribuka kuba tuzi iwacu ni hariya ku kiziba icyo gihe hari aka hopital kashoboraga kuba umuntu yogenda akafata n'imiti muri ubwo buryo nabwo twari twabugerageje twarabugeragezaga kenshi ariko muri icyo gihe cyose kuko ari byo bitaro byari bihari nta bufasha zabashe kunzanira kujanye n'umuryango waje gusa n'umudamu waje n'abana baje babiri nari mfite muri icyo gihe maze kubona ko nta musaruro yari itanga nuko nabonaga babaga barwaye wabonaga ari ibirwara nyine bisa n'ibyibiyobera bijanye n'imyuka mibi ariko mfata gukomeza gufata igihe kirekire cyo gusenga bitwara igihe kitari kigufi
ariko nzagushimira imana mu minsi itari miremire cyangwa se kandi miremire nubwo nawita mu ntiyari miremire nuko byarangiye ariko icyo nshima imana muri icyo gihe uko twakomezaga gusenga niko byakomeza kugenda bigaragara kuko hakomeje kugaragara ho komeza kuremba kuko umwana wanje w'imfura ni umuhungu byari ibintu biyobera ntagware ngo aje ku gitanda ariko kandi igihe kimwe akarwara ariko indwara agahita imuzingamisha ukuguru kumwe ntikubashe gukora amaritikirasiyo nk'uko bikwiye agatangira kugenda nyine nk'ikimuga bitewe n'ibibazo twari ko tunyuramo icyo gihe umukurikira ni umukobwa iwe yaranyohaga kugeza ubwo byarushe biraturenga noneho habaye igihe kimwe ndashima imana dukomeza kubisabira imana iza kudufasha abo bana bakira bikoresheje abakozi b'imana bari bavuye mu rugezi bugamye imvura mwa Jonas ndashima rinano ku rubuga nawe mukuru zana ntiyari abizi bugamye mu nzu iyo hari akurunundu Jonas Jondwe barasenga ngo basenge hari ku manywa imana ibabwira ikibazo cy'abo bana baraza barabasengera imana iradufasha abo bana barakira icyo kintu kivaho kuko cyari kituremereye cyane kuko hari igihe byageraga bikaturenga abana ntibaryame kugeza umwe yigeze kugira ikibazo nijoro turaryama habaye mu bicuku dusanga bamwambitse ikintu gisa n'icyuma mu rutoki uko umwana avuze induru turebye dusanga afite icyo kintu uko twarushagaho gusenga tugerageza niko cyarushagaho kwinjira duhamagara umubyeyi wacu twari duturanye mu Gaju aratuza aradufasha turasenga kimaze gutema uruhu kimaze kwinjira imana iradufasha kiza kuvamo icyo gihe hamwe n'amasengesho y'abakozi b'imana imana itubwira ko iyo ntambara irangiye tubishima nyagasani amen ariko nyina akomeza ararwara bitwara hafi imyaka igera kuri itanu noneho muri icyo gihe akarwara ikindi gihe akaba ari muzima ikindi gihe aba arwaye ariko mu minsi itarenze nk'imyaka itanu nza kugira umugisha hari abavandimwe twasenganaga muri icyo gihe noneho baje ahantu baratwitwarira mu minsi mikeya baraza harimo ay'iwacu n'abandi bari bavuye muco hagati iriya za gitasha baraza noneho baza kumbwira kuko yego abana barakize ariko imana yatubwiye ngo tukubwire ubu butumwa ubwakire banzanira ubutumwa barambwira ngo imana yababwiye ngo tubaze uca umudami cyo cyakire agiye gutabaruka ahasigaye uzakire niko imana yatubwiye kandi n'imana yatweretse n'uburyo uzakora ubundi bukwe niko imana yatutumye nuko noneho icyo gihe twari muri izo bihe nyine urabyumva zo kurushaho gusabana n'imana noneho ufata igihe nanje cyo gusenga fata igihe cyo gusenga ndabwira nti murakoze ahasigaye reka dukomeze tuvuze ko imana fata igihe cyo gusenga mu gihe mpasenga noneho imana iza kungirira neza impeza ijambo ryanditse hariya muri zaburi 25 no kuri umurongo wa gatatu ijambo rivuga ngo siko bizaba ngo kuba mutegereza ntawe uzakorwa n'isoni iryo jambo rimbera urwingo mpita numva kuko uwo mwijima nsa n'uzamutse mu bwihe hejuru ndavuga ngo ubwo imana impaye rino jambo nari mbisomye mpita mvuga ngo iri jambo ni iryanje uko bitazaba niriya jambo bariya bene data bampaye buriya butumwa ndemezanya n'umutima ku iri jambo rishobora guhindura ariya magambo bariya bene data bambwiye ndasenga mpagarariye ku ijambo imana yari imbwiye ndasenga ariko uko ndushaho gusenga
akabona nta gihinduka tantari muzima tantari arwaye mu buryo bumwe n'ubundi ndetse biragenda noneho nubwo abana bari bakize ariko bitangira kwinjira no mu buzima bundi bw'imibereho hageze muri uwo mwaka wa 2024 preto baza kutubwira icyizere baradusengera ku bupastori bitewe n'umurimo w'imana nyine twakoraga baduhereza abantu bo kuyobora dutangira gukora umurimo w'imana ariko umudamu afite icyo kibazo ubwo twari tuvuye kubivuga nagera hari imwe nkibuka mesaje barya bene data banzaniye kavuga ngo nubwo bimeze gutya hari ijambo abantu bambwiye ko bishoboka ko uyu wacu tutakiri kumwe nasubira gutekereza ikindi gihe kumva icyo imana yambwiye mu ijambo ryayo kavuga ngo nyamara bariya ni abantu ariko hari n'icyo imana naje yambwiye ese ndemera icyo bariya bambwiye cyangwa ndemera icyo imana yanibwiriye ndavuga ngo reka mpagarare ku cyo imana yanibwiriye nje nyine yego mpagarara ku cyo imana yari imbwiye mu ijambo ryayo imana iramfasha bikomeza kundema ku giti cyanje nubwo bitahinduye ubuzima bw'umudamu ariko njewe bimara kere yari muri nshuro yuko bisa kuko igihe kigeze umudamu agiye kudusiga noneho ariko nkihumuriza gutyo ariko rimwe na rimwe umudamu afite ikibazo noneho nyuma yaho gato nza kwakira uwundi mushyitsi urumva kuko byarifashe hafi imyaka itanu kandi hagati muri iyo myaka itanu urumva abo bana babiri twari twabuze nyine bisanzwe byihuse ariko haza kubaho iyo espace y'imyaka hafi itanu kandi irimo n'uburwayi n'amagambo nk'ayo narimvuye kuvuga ndetse kuko narimvuye kubivuga no mu bijyanye n'amatungo bitangira kugenda nabi inka zirapfa bene uko ubuzima busa n'ubugiye gukakara cyane mu bijyanye no mu buzima buri ku aparanse bigaragara noneho umunsi umwe wa kane wanasifuye sana reka nongere mvuge kino kintu igihe cyose umuntu ari mu kibazo reka mvuge ngo aba ari akanunga cyangwa se aba ari akarango aba ari aharengeye imana iba igushize ngo ubone tanto imana cyangwa se ubone imbaraga za satani noneho kiri kuri ako kanunga k'ibibazo kandi murabyumva nyine uko biba bimeze noneho kiri kuri ako kanunga ubushize nakira abashyitsi inzi twasenganye twakoranye imisitari bambwira amagambo nubwo bari bambwiye ko bayabwiwe n'imana ariko kandi yari amagambo asa n'avuye ku mana avuye ku nshuti ariko ababaza umutima nubwo bari ko bambwira icyo imana yababwiye uretse nari mvuze umunsi umwe wa kane nakira umushyitsi kuko nakoreraga kureyo mu rugo igihe nabaga naje mu rugo kagira abashyitsi benshi bijyanye n'abantu ahantu abantu bagiye bakora imirimo y'imana ivuga butumwa imisitari aho mwakoranye abantu bakaza kudusura noneho uwo munsi wa kane nakira undi mushyitsi kandi aza ku mugoroba kuko ntibari batuye kure y'iwacu cyane kuko nari inzu iwacu najya ku kiziba yari avuye kure y'iwacu gatoya ahantu umuntu yogana nk'isaha n'igice umugoroba atanga gahodi turamwakira turafungura turarya turangije gufungura turasenga turaryama habaye mu gitondo umunsi wa gatanu abazi mu murenge wacu haba isoko urumva inshuti zari zizi ko twaje bamwe batangiye kuza mu gico bakaza bakadusura tugasabana tugasenga bakagenda ngaherekeza ni ukuvuga ngo uwo nguwo twari twararanye aho ngaho
abandi bagize umwanya akabarashitse bitwara umwanya bigeza amasaha ya masaha 5 tutaraganira kuko yari yambiye ko asubira uwo munsi ngo dusezerane noneho habaye nko mu masaha 5 ndibuka icyo gihe umudamu yari afite nk'akabaraga yari kushokora imbere y'inzu arambwira ati wagize abashyitsi benshi kandi ndifuza kuko ngera mu gatanu mbaye ntaha none sindakubwira objectif yo kuza kugusura kwanje none mbabona wagumye kugira abashyitsi benshi none icyampa ukaza tukaganira abandi bataraza kugira ngo tubone n'uko tuja mu isoko kandi hari kwa izuba ryiza ryo mu minembwe hari nko muci mu kwa gatandatu nyuma nzibeshya noneho dufata intebe hagati y'inzu yacu haruguru hari kanisa kuri iyo kanisa hakaba hateye ibiti nuko turicara kuba hari akazuba bikaba bifite nk'agacucu twicara munsi icyo giti noneho arambwira ati nazanywe n'ibintu bigera kuri bitatu umugambi wo kuza kugusura namenye yuko warwaje umugore naje kugusura warwaje umugore pole cyane ijambo rya kabiri namenye ko wagumye kugira ibibazo inka zirapfa naje kugushumbusha ntangira kumva nyine ngo nk'ibinyegezi urumva nyine nawe umuntu ndakubwiye nk'iryo jambo ijambo rya gatatu ati namenye ko ukurwara k'uyu mugore wagerageje ariko rero ntiwamenya kuko nzamvura none naje kukuvurira umugore ntawe utokwikiriza ngo wamena kuko ayo magambo yose yari aryoheye amatwi none kugufumbusha kwanje ndaguhereza umuti ukuvurira umugore kandi uwo muti urahenda bari mu kunkubitira imana yiza nkabahereza uwo muti icya kabiri muribuka muri icyo gihe je nigezeho kuba umusirikare kuvuga ngo umudamu washatswe ku musirikare bagize babitanwa amasashi icyo gihe nimba muzibuka bene data twaturanye dore amaze imyaka ingana gutya ku gahungu kamwe ntabarirwe uwo mukobwa ati ku gahungu kamwe ejo uzopfe usiga umwana umwe ibyo bintu byarambabaje nkenera kuza kukuvurira n'umugore none uwo muti urahenze ndeze inga none ndakuvurira umugore ndaba ngushumbushije nuko kandi uwo muti ukora ku bintu bitandukanye umugore arakira kandi cyongeyeho arabyara kuko uwo muti utanga n'urubyaro kandi cyongeyeho icyo nzi uprefera uzahita uzara umwana w'umuhungu niba ari ukeneye kubera ko urabona ko uyu mwana wamukurikije umukobwa kandi uri umuntu w'umusirikare ati nuretse n'icyo uwo muti utanga protection noneho rero bizanaproteja umuryango wawe ugire sekirite nimba hari n'inka imwe wari usigaranye singusaba ngo uyimpe kubera uwo muti nuko niyo ngo ushumbishije izabaho iteka ryose igihe cyose ntizarwara ni urukingo rw'abawe n'ibyawe ngo mvuge gutyo ndavuga ngo ni uko nyine navuze ngo se ko ngo kusa n'uwe kanzu sanusetse ngo se ko usetse tundasetse nyine tuzusekejwe n'iki tinibyo mbwiye umwana kuri abisuzuguye simbisuzuguye gusa njyewe nasetse ubwo umugore aba yarangije yari amaze gukora aratubwira ngo ni karibu mu nzu tuze dufungure ntacu musimiza twinjire mu nzu kuba duhamagaye dufungure niturangiza
tugende mu isoko turagenda turi mu nzu turafungura ngo turangize twinjira mu nzu umugore abona nababaye cyane nsa n'utangaye arambaza ntese niki ko usa n'ubabaye ndabanje nta magambo yatambwiye kuko nari musize muri salo nije mu cumba nanjye sakubwiye iki ndamubwira ngo yansuzuguye umushyitsi waraye hano iwawe aragusuzuguye agusuzuguye ate niba ntambwiye nanjye umukozi w'imana naraye nsengewe ndi umupastori maze umwaka umwe uyu muntu yansuzuguye akubwiye iki nanjye mubwira ndaceceka turambara ndamubwira ngo tugende mu isoko turagenda mu isoko ariko inzira yagaye kumuherekeza ndamubwira nti ntabwo nshobora kugana nawe tugende utahe nta mahoro nakumvise nuko twasubiye kuvugana habaye ku mugoroba turataha igihe gutya twinjiye cyangwa abantu baba bakamye nka mbona wa muntu aragarutse ngaho dite karibu kampaye nka yesu ntiwatashe ati sinatashe kubera kuko ntiwansubije ndamubwira ati ryama nzagusubiza ejo mu gitondo kare araryama ndamubwira ati sohoka utahe icyo nkubwira ndi umukozi w'imana ibyo wambwiye ibyo bigufitiye umumaro kuri wewe ariko mesaje imwe niba umudamu waje yari gupfa uyu munsi dusigaranyeho wa none ntagipfuye azabaho kugeza igihe imana yanditse icya kabiri niba ari aba bana babiri ntubyaye ikindi gihe nk'iki uzoza kureba umwana uzosanga narabyaye umwana w'umuhungu uzamwita niyitanga uzomusanga hano ikindi gihe nk'iki umuhungu witwa niyitanga niba ari nk'imwe nari nsigaranye ari gupfa rino joro ntigipfuye uzoza wumva ko yororotse yagiye imbere ngo ni ukumbwiye abazakena basukwabo arasohoka aragenda hari n'indara nyinshi arataha niba nagaza nsenga rimwe nasenze none karindwi nashatse kuvuga kugira neza kw'imana n'amaboko y'imana ngo hagere cya gihe muri cya gihe ukico ngico hari muri usibye twari dufite burakeye hano umwana wese tuba turirimba na korari yo muno mu rugo umuhungu wari uhawe ucuranga n'umwana w'imyaka 17 yitwa niyitanga aravuka rwanda siriwe sa mwita niyitanga umuhungu mwiza w'inzobe icyo gihe bahagaze bamwita monike kuko nicyo gihe monike ije iwacu aravuka uzamura imana icyubahiro ngira ikibazo kimwe ndavuga ngo mana uriya muntu azoza kureba umwana bigenze gute imana kuko igira amaboko ararwara kandi ahantu hari ibitaro nabivuze hari iwacu aza ku bitaro iwacu apanga ku baturanye mu nzu zari nko ku nzu ya gatatu n'iwacu ngo buce ndikaza ndagenda namenye ko hari ndagenda ndamurasa uzogere mu rugo uzoze kureba umwana yaravutse abantu ntibagira ngo ntibisanzwe ariko nje nari nzi ibyo mvuze mbona ntiyabyitayeho kuko natangiye koroherwa ndamwinteresa cyane ndamwinteresa mbona araje arahagera hameze nk'iminota ibiri arahushuka aragenda ngo asande ngo imana ishimwe ngo uhinge imana koko ngo nziza imukoze isoni ndashima imana ko no mu kibazo akaje kuko hari abantu babonye imbaraga z'imana uretse njyewe rwanda sifuwe sana kiri igitangaza cyaneretse imana kinyomozi kinyoma cy'abatazima ijambo rigira kabiri
umbwira umudamu ngo ikintu nzakora uyu munsi yararwaye ngo amare kurwara araza imana ikora uko twayisabye araza abona umwana none ikintu nzokora ngiye kuzoza kumwihanganisha arambwira ngo urashaka gupfa ndamwira ati ngiye kubisengera nayo ndabisengera guca umunsi umwe mutumye ikiro cy'isukari naje wari umunsi w'iposho ndazuka mu gitondo cy'iposho kare kare uyu rugendo ngiye wiwe nasanze bahaye bazuka hodi karibu ni ubuhoro ni ubuhoro niki kugenza kino gihe ubushize wararwaye waje iwacu warwaye naje kugusura icara tuganire abijyanze iwacu barakomeje ngo bamare gukomeza ati duteke icyayi nta cyayi ndiho ko ndihuta mureke tuganire noneho azanye amata turanyoye ngo turangize mfukoze mu isakoshi nshize ikiro cy'isukari imbere yacu nk'uko hari umuco w'iwacu murabibona ni nk'ayo yari indoro cyangwa se abantu bitwazaga nk'inzoga ndavuga nti haba kazinduye uyu mugabo mu minsi yashize waransuye umbwira ko waje kumfungusha umbwira ko waje kumvurira umugore umbwira biriya byose wambwiye ndaguseka nkubwira yuko imana izitanga urubyaro izarumpesha urarwara njyewe sinzita ko warwaye zari inzira z'imana kugira ngo uze kubona icyo imana yakoze none mbona hano iki kiro cy'isukari nazanye ni inzoga yo kuvugiraho naje kukubwira ngo umenye imana ya israheli zitanga urubyaro umenye imana ya israheli uve mu byo wagiyemo uve mu kinyoma warambwiye ngo uzunabibwira abandi umaze igihe ugenda ubesha abantu warayose waraguye uri umurozi uri umwicanyi n'upfa ntuzoja mu ijuru nyuma ya burya nagize ibibazo bibiri nagize ikibazo kivuga ngo ese ntubyara uvuga ko kuko kubera nanze ibyo wambwiye aricyo cyatumye ntabyara imana irabisubiza ndabyara ikibazo cya kabiri cyari ukuvuga ngo wopfa nkakubwiye ayo ano magambo ese sinuzo kubazwa none wihane n'utihana nkarabye amaraso yawe mubwira imana mubwira imbaraga z'imana haba n'umwuka nguce mu mazuru umugani wabo iwacu ngo ndangize mbonye ko ntacyo ahansubiza ndamusezera n'ubundi ntiyansubije mbona inkoni yanje ndamanuka njya mu rugo ndavuga ngo imana ishimwe kandi ntiyahatwaye iminsi mike arapfa mu mata yose n'ahabaye uko byageze simbizi ariko icyo nzi uko nyuma y'iminsi mike yapfuye ariko apfa naramubwiye imana ndashima imana ko bwana sifiwe sana kuko izibasha kuzimya ikinyoma aho cyafashe intera kandi ndashima kuko kugira neza kw'imana kwankirije umudamu kunkiriza abantu kumpeza abandi nyuma y'uwo musore umwe wari uhacurangana rimbabwiye imana yambaye nyuma yaho hariho mfite abana barindwi umwuzuro w'imana izina ry'imana rihabwa icyubahiro ndavuga imana nabonye muri burakeye nk'iyi turimo yego muri uwo mwaka w'ibihumbi bibiri na kane nigeze gukorera ahantu bita hirya mu gitumba no mu gitumba no hirya yaho abantu bita mu bicaka ngasenga burakeye ngayisengera hejuru y'umusozi wari uhaba muremure buce umunsi umwe
komeza kugira iyo gahunda nkaza kuyisengera urakeye urakeye none ubu kumunsi umwe ndagenda gukora nisanzwe nazo zamuka umusozi nagera mu irango ryaho nkicara ngasenga habagiwe nicaragaho nageze mu nda kuzamuka na bibiliya nitoroshe n'ingunga n'ibyo bintu nabanga mfite ngashika mu ryorango ngasenga ngakora ibyanjanye none ubu habaye umunsi umwe kuko isanzwe ndashika ndapfukamye none mpfukama munsi ya ryabuye nshinga amaboko kuri ryabuye za nkunda kwicaraho ndasenga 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 utangiye gucagurikana nuje imirindi y'abantu ndavanze sinzi ikintu numvise ndunamutse ndunamutse ndahumuye mbona umuntu mu metero nka zibiri zanje yari kwatogera afashe imbunde mu ntoki yafunguye ayifatira ku mutwe gutya kuko muri ako gace habagamo abamayimayi na za FDLR nyinshi cyane nuko arambwira ngo ntunyeganyege ndakomeza ndapfukama hajya mpfukamye noneho arambaza ijambo arambaza ngo se ngo kurasenga ndamubwira ngo ko arebye uburyo bwanje ahabona bibiliya ibumoso bwanje ahabona ingunga n'itorofe arasubira arambaza ngo kurasenga mucyo nyine mpaye mvuga mu rurimi ngo ndasenga ubwo nyine hari za FDLR nyinshi aho hantu cyane noneho arasubira arambaza ubwa gatatu kurasenga ko ndasenga nuko arandeba mu maso kurya yamfatiyeho imbunde arandeba nanjye nkamureba ntaguhumaguza ndamureba arandeba ntarindi jambo yasubiye kumbaza arandeba aranitegereza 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 mu mwanya mutoya ashyira aka kanya mbona ko ayimanura arahindukira aragenda aratambuka aragenda ararenguka asiga amahoro amen amen haleluya ndashimira imana rero aho hantu ku imana yahakuye nagira imana ihabwa icyubahiro amen ngo habe n'icyenda nongera kuko ku imana gusa nuko nguko hari urugendo rero twari mu masengesho twari kumwe n'abantu bari bavuye mu Goma turi ahantu bita Minova turasenga harimo umushyitsi umwe wari uvuye hano i Goma aravuga ngo imana inerese ko ejo mu gitondo dufite urugendo ariko runo rugendo urusengere cyane mbonye kuko uza kugiramo intambara zikomeye cyane turasenga ubuke mu gitondo ntoye urugendo aho urugendo nari ngiyemo amamodoka yagendaga yari amafuso bagapakiramo imizigo abantu bagenderaga hejuru y'imizigo turagenda abazi muri parike kahuze twahageze bwije cyane ndetse hari akiri nijoro cyo mu gitondo turamanuka kuko twari tuzi ko ingabo za leta ziri bunyakiri twumva ari amahoro naho nta makominikasiyo yarahaba barahavuye nta makuru dufite hari imvinda hamwe izo zari zihari noneho ngo tugere muri santere turuse abantu bashaka kugura utwo bagura mbona abantu bantangariye cyane urasa nkaho ari nije mu ntoje nyine uri muri iyo santere noneho mu mwanya mbona ko abantu banyagara abantu baranyagara abantu batangiye kwirukanka abantu batangiye kwiruka tubaza umuntu umwe aravuga ngo abantu ko barahunga ngo hari pozisiyo iri hirya yarimo ingabo za leta bazivuyemo none hari interahamwe ngo bababwiye kuko ngo hari umututsi uri hano none ngo baje
ngo kumufata abantu batangira guhunga abashoferi twari dufite n'abanyamaguru binjiye mu modoka turinjiye abantu baruriye kwa modoka turagenda kuko twogenda nk'imetero ijana inyuma ya centre hakaba ahantu hari binogo haruguru y'umuhanda umuhanda haruguru no hepfo hakaba umukuku miremire imodoka ikamisa n'iyinjiye mu kinogo igasa n'itibutse indani igasubira ikeguka igakomeza kuko umuhanda warimo bicane ngo tugurande imodoka yinjiye muri cya kinogo naho baje bari bahazi ko ari uko bameze bamwe bahagarara haruguru y'umuhanda abandi bahagarara munsi y'umuhanda abandi imbere y'imodokari imodoka isigaye niri mu kinogo tukaza tubabona hejuru yacu gutyo bahagaritse shoferi baramubwira ngo bavuze ko muri izi modoka harimo umuntu w'umutuzi none niwe dushaka bose bafashe imbunda mu ntoki gutya biteguye nyine gukora ibyo bashaka gukora bazunguruka imodoka abandi barahagaze ari ayo bahaye bavuga bahaye bareba hejuru ku manywa y'ihangu imana igira kugira neza mu kigega cyayo bitegereza hejuru y'imodoka ndimwa irimo sinari mu modoka ngo ndi mu biyo bya fime hejuru y'imodoka niho abantu bose bari bari barahebura bonyine baravuga tuzumva mzumva ngo bishoboke ko atari tugende mu modoka zisigaye hano inyuma muri santere birashoboka kuko ari mwari ushakira aho ntarinda aho ushuka mva aho handa amahoro ndashima imana uwo munsi ko naho nabonye kugira neza kw'imana uzenda kugira ngo ntaza kuba muremure cyane reka subire mvuge ibintu nka bitatu nabonye hano kuri goma n'indangiza zenda ntanga umwanya ko nabona n'iminota ihayihuta nageze kuri goma mu 2010 ejo ku ishuri mu 2011 dutangira umurimo w'imana hano habaye mu 2012 nari mu rusengero n'abasore babiri n'undi musore watarinda ku rusengero twadusenga noneho tuburage tukabona abantu bari bagera nko kuri batanu bambaye imyenda ya gisirikare ku masaha atanu za saa yine bakaza bakanyura ku rusengero bakaruzunguruka bagatambuka bagasunguruka bagatambuka tugakomeza turasenga kuko muri kiriya gihe nabyo muzama evenema yari hano turakomeza turasenga kugeza nko mu masaha sita ijya kuba n'igice turavuga ngo turuhuke turaza kongera gutangira gusenga mu rukerera nko mu masaha kumi habaye senda nka nyuma y'iminota nka 30 dusa n'abarangije gusenga baraje umwango wari umwango w'imbaho twagiye kumva gusa twumva umeze nkakurya kw'ibishingwe barawukubise ni ibomba bawuteye baraza bahita bapanuwa mu ikanisa barafite amaprojekiteri bari kwagukubita mu maso ugahita uhuma icyo nshima imana noneho baraza bahita batora amatelefone yari aturi ku ruhande noneho binjira muri ofisi yari ofisi yubakishijwe ihema ni naho twari tukanatangira noneho ngo barangize umwe araza ahagarara aho ngaho kuri iryo hema abandi batangira kurengeza imbaho intebe purito n'amabafure kuko telefone bari bayinyatse noneho ngo ndangize narishizeho ndabanza kukutura amadu shingwa gutya dupfe nka bantu nk'ibipfura twese kuko nta telefone twari dufite ariko ninjiye umwo nshyiraho akango kari gahari abamenye imbaho urumva ihe
hema bari kunanirwa iryo nti barindaga ba bari kubitika cyose cyose kwanko gushanyura wandagira ndabantese miki twatabagwa gutana hanze wandebe mubiyo amazu yose yarahukunga harabandi bazungusa amazu yose araho ngaho twari urusengero rwacu rwari ruri ku mazu hose harabandi babanze reka ese n'utelefonye nubwo zena ntibabimenya tahari ese n'utelefonye kandi nama telefona ku ryo hejuru mpamagare umuntu wari utuye aho hafi w'umusirikare mubwire ko twatewe nuko sinzi ukuntu uzanje mu bitekerezo koresha iryo jambo ndavuga ngo aloflane umuva nyine mu izina rye yari umuntu w'umukoloneli uvuga n'iryo jambo ry'uwo mukoloneli butabaye hano ku ikanisa hari abasirikare batwinjiranye ariko nkoresha igiswahili kuko kugira ngo bumve none bamwe bazungurutse ikanisa abandi ngaba bari muno mu rusengero batwinjiranye ngo mvuge gutyo barya bari mu rusengero abari bamaze kurengeza ibintu bahita babita hasi barasohoka abari hanze abari mu nzu nabo bari hanze banumvise bose bahita birukanga nta muntu bavugishije badusiga amahoro icyo kintu nacyo ndavuga ngo mbonye ukuboko kw'Imana amatelefone barayajana ariko bibwira ko hariyo nari nasigaranye nta n'iyo ariko Imana idukiza muri ubwo buryo nayo izamurira icyubahiro kuko nako ni ukugira neza kw'Imana nabonye uwo munsi ndavuga ibindi bintu nka bibiri kindi kintu undi munsi mu 2013 muribuka n'icya gihe n'uwacu none hari hameze ko hari hameze nk'uku nguku kandi igihe cy'intambara bapanga imyigaragambyo baraza kuko ntuye hafi y'urusengero abana bari kubakoropora umunsi w'iposho baraza baza gusenya ikanisa bahita bafata abana bari barimwo babafungirana mu ikanisa batuma karibira ngo baze babatwikiremo abana barampamagara ndaza mushika aho ngaho bahurirana n'abapolisi abapolisi ndabwo abantu baje bakiganya abana muno abana barasohoka noneho hari abantu mbobara umubazi bahabatera amabuye abandi bagiye kugura karibira bajya bakaribira barashitse basanga ikanisa manjanja yabaye gushenga nta kirahure kigihari imbaho zavunaguritse hasigaye ikintu nyine kiri aho ngaho cy'ubukanka ariko Imana yadufasha abo bana basohotse abo polisi badushizeho kuko byari bimeze noneho wari ubaye barasubira ngo mureke tubakure hano tansi yabaye mbi tubajane bariya duhaye ngo badukure aho ngaho usanga basa n'abafite ubugome busumba barya bari kubatera ikanisa n'abarya bari bafite karibina ni esanse bashaka gutwika urusengero baratujura naho batujanye ngo badushyitseho badusikirije baravuga ngo nta musambo tubasambije ariko gusa tubakorera turabosa burusheti tubarye muri burusheti batangira kudutereta nabi aho ngaho noneho kubw'amahirwe muri ka kavuyo hari ababonye ukuntu batwinjije mu modokari batujana noneho bahita bahamagara bamwe mu bo twasenganaga telefoni ziracicikana nuko bahita bahamagara umukuru wari ubakuriye abo bapolisi mbabwira gutya mu nzu bari batujanyemo mbona umujenerali araje aha yajuguma ari kuri telefone zari gusa ariko avugana n'abantu kino bamukuriye asa n'umuntu wagize ubwoba bwinshi cyane arabaza ko hari nk'abangahe ndetse pasiteri ninde ndavuga ngo ejewe mwese urakuza turazamuka ajana ahantu kuri etaje hari nk'akabiro ati ushobora kuvugana n'abantu bari Kinshasa ukababwira ikibazo kuri muzima nta kibazo ugeza telefone turavuganye uracyahari turacyahari ntacyo babatwaye noneho naho mbere muri kompiyuta za telefone numva mu gihe ariko yisobanura yavuze ngo
aho twabajanye ni mu buryo bwo kubasekiriza nta kibazo asa n'umuntu wawisegura ariko afite ubwoba bwinshi cyane nuko nanjye mfite afata rya jambo yavuze igihe yazaga dusanga navanze ahantu turutse kwa jenerali kandi nubwo twari tumubonye ukwiye ko twari dufitwe n'abapolisi biwe nyine baha batubwira nabi bene uko mfite afata rya jambo yavuze oya jenerali niwe udufite araduproteje ndi sawa nuko musubije telefone ahita agenda azamura ba bandi atwicaza aho hantu twicarana nawe akavuyo kararangira aradutwara adusubiza mu mago wenyine n'imodoka uwo munsi nawe ndavuga ngo mbonye ukundi kugira neza kw'imana imana yo mu ijuru ishimwe cyane ibyo ndangirijeho mu munota ngahisigaye kubera iminota numvise baduhaye ejo bundi 2023 mu kwezi kwa kabiri nza ku musozi gusenga inyangezo nagiye umunsi wa kane nashikeyo ku musozi ku munsi wa gatanu abo twari kumwe tuba dusenga ijwi ry'imana rinyura mu muntu twahasanze aratubwira ngo we wavuye igoma kuko abo twari kumwe baramya bukavu mugize ibibazo mu rugo muratewe habanyamara kuko twari tuzi muri bihe turimo ngira ngo ni ibi ngibi ariko kandi usengera abana kuko umwijima uje ushobora kubahitana muri abo harimo bamwe biwanje n'abandi nyine bo mu rusengero noneho turasenga ariko tukabyita kuko ni izi ntambara tumaze nk'iminsi turasenga ku wa gatandatu ku cyumweru mu rukera nko masaha kenda ijwi y'imana yamanuka ati imana yumvise gusenga kwanyu mushime imana kuko imana igukirije abantu barya abantu bose imana yumvise gusenga irabakirije ahubwo abari bagambiriye iyo migambi irabasubiriye turasenga buba burakeye twari dufite kwinjirira inyangezi turamanuka twinjira muri santere inyangezi tuvuye ku musozi nimugoroba turatarama mu gitondo nari mfite kuja gusura mukamarehemu bigimbi pasiteri wa sepak hari bukavu turaje mu gitondo kare kare nko masaha mbiri niho twari tugeze turabasura ngo turangize ku soko masaha ine ngeze haruguru y'umuhanda numva ikibazo numvise cyanyuze ku mbuga ikanisa ry'iwacu warise n'umwari aribonye ku mbuga nkoranyambaga icyo nshima imana nari mbibabwiye kare kuko ntuye hafi y'urusengero yiza abantu mwabonye irya banyuze ku rugo rwacu umugore n'abana bahari bagahagarara imbere ntibababona bakavuga ngo turaje gusenya urusengero dusize inzu y'umushumba ikanisa rimaze ike dusize ba nyirako bagahushuka bakamanuka bikoreye ibintu barasenya barasaba kugeza ubwo bari kubimba n'amakaro umunsi umwe n'amakaro barayamura yose barayajana icyo nshima kugira neza kw'imana bwa bugome mwabonye ya maraso yamenetse harya bakaza baza bakamanuka bagaca imbere y'inzu umugore n'abana bahari ndashima imana ko uyu munsi tukiri umukwire ayo yose ni amaboko y'imana uko ni ukugira neza kw'imana iyo mana niyo tuvuga twatangira ijambo ryanditse kuri zaburi ngo erega kugira neza kwawe ni kwinshi uko wabigiye abakubaha iyo wubatse mu kigega cy'imana hari neza ishobora kugusatisife ishobora kukugoboka bikomeye imana yadukoreye ibyo nongeye kuyizamurira icyubahiro nongeye kuvuga ko ariyo mana yonyine nongeye kuvuga kuko ariyo mana yo kunambwaho nongeye kuvuga ko ariyo mana yo gukorera nongeye kuvuga ko ariyo mana yo kwizera nongeye kuvuga ngo niyo mana tuzakorera niyo mana tuzamamaza niyo mana nawe ugowe izagukura mu kabande gangirenda udafite n'uwo kurengera yirihagije kugira ngo ikurengere imana idufashe kandi tugirire neza amen Oh, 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 oh
mengi amewalinda Yani madhalimu mengi ya shetani kwa na amewalinda.